Nka data ko numva uri ahantu mu ntuze, imikino iracyarimbanije. Irarimbanyije, turi mu gice cya kabiri cya Republican Guard. Ikintu cya kabiri. Igice cya kabiri nibwo kigitangira. Yego. Ko bisakuza Ko cyane. numva basakuza cyane. Ko mbona ni ukuvuga ngo mi-temps ya mbere yarangiye mu gice cya kabiri. Byari urusaku gusa. Byari urusaku busa. Ubu se ni bande bafite icyizere cy'uko baza kuza kwansena abandi ra bijyanye n'uko mi-temps ya mbere yarangiye? Urumva Republican Guard iri kukimara kwinjiza icya mbere. Itsinzwe na Rushayija. Nibwo kigitangira ariko. Nibwo kigitangira. Ikindi ni uko Kuri Kigali Pele. Republican Guard itozwa na Thierry. Division ya kabiri yo iri gutozwa na Emerald FC usanzwe muri Musanze FC. Drogoba. Drogba. Gilbert utoza abazamu nawe ari gutoza muri division ya kabiri. Bakaba batse icyo nakwita nk'umusada Romami Marcel. Ubundi batoza Task Force. Niwe waje kubaha umusada. Hanyuma se ubwitabire, abantu barahari baje kureba imikino cyangwa abantu bibereye mu tuzi kuko ari mu minsi y'ibyiza? Buriya rero ukuntu ino mikino igenda, hari ababa baje gufana ama ekipe yabo, bo barahari. Izo bivuze neza abafana ba Republican Guard. Imikino iri kubera muri Kigali Pele, ndabona rwose abafande babukereye baje ari benshi cyane. Mu gitondo saa 3 ubwo Republican Guard yakinaga na Gabiro Training Center. Umukino warangiye ari seti 3-0 za Republican Guard. Ari ubusa ku busa. Seti 3-0 muri bo. Saa 3 bakiniye muri Petit Stade. Ubwo nyuma y'umukino wa football sound uza kuza kubaho? Sorry? Nyuma y'uyu mukino uri kuba kano kanya ngo uteganyije kuza gukinwa? Yego, nubwo hari indi mikino yose ya 1/4 irakomeza nimugoroba. Hari ibibera i Bugesera no ku yandi masitade atandukanye. Cyane. Nko muri kure atatubwiye ku rugendo rwa Rayon. Niko Hanyuma wenda imikino aza no gukomeza wenda kuduha update bitewe wenda n'aho amasaha aza kuza kuba ageze. Ndagira ngo utubwire ku rugendo rwa Rayon Sport rwerekeza mu karere ka Huye. Hari amakuru ufite ko ikipe imaze guhaguruka? Ikipe yahagurutse mu ma saa 3, nkeka benda kugera i Nyanza. Nta kidasanzwe, urumva na muherekeza yajyanye nabo, nta kintu kidasanzwe, ikipe yahagurutse. Abakinnyi bose bagiye n'ikipe, kapitene Muhire Kevin ndetse na Azizi Basane, bose bamanutse? Bose bamanutse uretse Joaquim twari twabwiye abantu ko Uri suspendu utazagaragara ku mukino, ariko abandi bose bameze neza, bamaze kujyana n'ikipe. Bo bari tayari, nta kibazo. Amakuru ahari avuga ati n'amafaranga bamaze kuhagaca. Koko Gatera ibyo yavugaga biba nawe. Ariko biri gusakuza cyane pe. Ngo Gatera? Uragira uti Gatera? Ibyo yavugaga dutegereje kureba niba koko abishyira mu bikorwa cyangwa imutsinda agahita ayamanika. Urumva icyamukuru twaje kumenya nimba Ku munsi w'ejo. Icyamukuru twaje kumenya nimba ikipe yahagurutse nyirizina, nimba na kapitene Muhire Kevin yajyanye n'abandi. Ngira ngo ndumva nawe uri mu rusaku, ntabwo turi kumvikana neza, ariko tube tugushimiye gato. Icya mbere ku makuru duhaye ayo ngayo, asante sana. Bafana ko numva ari ibindi bindi. Ngira ngo twaze tunababona hariya Imikino baje iba pe. itoroshye. Bagiye gufana ikipe yabo. Niba Magnifique yakura akabatwereka, baba bambaye neza cyane. Republican Guard. Niba ari uko bambara imyenda isa ukwayo ugereranyije n'abandi basirikare, uba ubona biri nyine Ubona basa ukwabo. Ubona Ikindi basa ukwabo. ntabwo bita ku byubahiro byabo bano batipe nyine, icyabazanye baba Ni bakizi. akazi reka. Ni akazi. Cyane, abari mu kazi. Ubwo rero abantu barabyumva ko ikipe ya Rayon Sport yahagurutse saa 3 zuzuye z'igitondo Yerekeza mu karere ka Huye. Ni umuco bamaze gufata, ahubwo nibaza ko Match bakagombye ku Cyane, match match ejo barararayo, bakorereyo umwitozo ubwo ngubwo wa nimugoroba, ubwo ndakeka ari nka décrassage. Ni ukuvuga ngo uretse umukinnyi witwa Bugingo wa muri suspendu kuri mukino. Ariko ni icyuho, navuga ko ari igihombo kuba badafite Hakimu. Hakimu wari umaze kuzamura None se, urwego ubwo imikino. rero yaba ari mind game se? No. Mind Yari suspendu. Ndavuga Inde? Kuri Muhire Kevin Keve. se? Kuko nahoze Keve nsoma yaba Keve. arwaye yaba atarwaye, nzi neza ko uno mutoza bita Robertinho kugira ngo abure kumukoresha keretse akaguru kavuyeho ngire ngo cyangwa Oya, atabasha gusa ushize gukora. Ntibamusimbuje. Yamusimbuje kuko atashakaga kumurisika. Icyo Kugira ngo nzi aze kino amufite kuri match mace Amavubi. ino match. Mbese yamukura niya Polisi. Erega yavuyemo hakiri Urumva kare iyo cyane. umukinnyi yavunitse ari mu mukino. Of course ushobora kurisika kumukomeza nyine, gukomeza akina ugasanga avunitse birengejeho. Urabona ko imvune ye idatinze nyine kuba yakina, nuko babifatiranye hakiri kare. Ushobora rero kuvuga uti reka nkomeze mukoreshe, ahubwo akavunika birenzeho. Sinzi nimba ari bumukoreshe cyangwa atari bumukoreshe, ariko ibyo yakoze byari ariko n'ubundi njyewe Robertinho ni umutoza uri professional. Anyway, afite abakinnyi benshi kuri uriya mwanya bashobora kuba bakora ibyo Keva akora, ariko nanone nzi ko nka kapiteni we hari byinshi avuze kuri ekipe. Uravuga kapiteni Muhire Kevin se? Ndabona inkuru ya Byiringiro Oze Elvis ku gihe ati Robertinho yavuze ko bibabaje kuba Muhire Kevin atazakina umukino wa Mukura. Reka dutegereze kuko uyu umutoza uri professionnel, ntabwo ari umuntu waza kubeshya. Dutegereze turebe ko atazakina. Ni inkuru yasohotse Ronefu hari ejo saa 3:58 z'ijoro. Umunyabrazil Roberto Oliveira Goncalves do umutoza wa Rayon Sport mukuru Robertinho kumbona byabaje kuba azasura Mukura adafite kapiteni we Muhire Kevin, nubwo hari abandi bazafata inshingano ze. Mukuru wajya mu kibuga, bajya mu kujya mu kibuga kujyanaho ni kimwe no kuba yakina n'ikindi ni ibintu bitandukanye yatangaje. Ariko nkeka ko wenda uretse n'abandi wenda yaba wenda na mind game afite na option nyinshi cyane yakoresha, kuko yatsinze match ya Police undi Muhire Kevin atamufite, kuko nyuma iminota 15 ibanza agahita asohoka akavamo, afite ibisubizo byinshi akaza kuba yahindura. Nahoze mbona match yakinye kuri match ya Police umusore witwa Ishimwe Fisto, umwe mu basore bagize match nziza cyane kabisa. Uretse na Fisto yewe na Paplay mu kwinjira amasimbuye yatanze iminota myinshi cyane nk'icumi bya 15 ya nyuma myiza, ku buryo wari wese wagira icyizere. Njye ntekereza ko Paplay iminota nabona idahagije, ni umukinnyi utaratwereka byinshi afite. Ariko njye nakubwiye ko umukinnyi ukomeye yishakira umwanya ajya mu kibuga, umwanya muto sahawe nawe uyu mwana witwa Bagayogo, umwe twagaruka ku munsi w'ejo witwa Adama Bagayogo, ubona ko umwanya muto sahawe yitwa kubyaza umusaruro kujya gutanga message yuko no match ikurikira yari mu kigo ngomba gutekerezwaho cyane. Nanjye ndumva ba Paplay jewe na sinzi impamvu njye najya mbagirira amarangamutima. Afite option nyinshi. Paplay imere kwimagara n'uburyo yaje ameze byamwemera ko ari mu kigo gupusa muri equipe ibanza muri Rayon Sport, ariko abanzamo par rapport yandi. None se kuki munsi Muhire Kevin ari kubura umutoza agatekereza Ishimwe Fisto mbere y'umutaramu uze Paplay? Ishimwe Fisto na okay bose ni beza. Banekeza ko ari muri context y'abanyamahanga n'abanyarwanda. Yes, ikindi batekereza kuri ubu. Ariko wa mugana abanyamahanga kugira ngo ubona ko izamu n'umunyamahanga defense arimo, muri attack arimo, muri attack ni Farenganya no myitozo ari mu hanyuma wibuke ko cyagiye no muri defense yari afite n'abanyamahanga babiri, keretse nk'uyu munsi Aimable abashije gukina nibwo wenda Paplay twamubona mu kibuga. Dufashe ko Aimable atakinnye arakoresha abanyamahanga babiri, Yusuf na Omar Nyinyi, Yusuf ndetse na Omar Nyinyi babiri abanyamahanga. Aimable yabadakinnye ahari byaba amahirwe yo kurekera undi munyamahanga muri Mediane ba Rayon Sport. Ubundi mu busanzwe ababanzamo uyu munsi batandatu wenda bose bahari mu muzamu, sibyo? Yego, Yusuf Diagne, yego, babiri, Richard batatu, hakaza umutaramu Farngani bane, Aziz Basani batanu, rimwe na rimwe abanza attaque nziza y'umwaka twabonye yariyo na Aziz Basani Haji na Farngani. Yego, niyo twavuga uruntu batanu, ugasigara n'undi umwe wo gusimbura umunani n'igihe bibaye ngombwa. Umunani 8 10 undi ari Richard, yaba ari Kevenand na Richard urumva. Oya kandi Richard twamuvuzeho nyine, twamuvuze gatandatu ni umunyarwanda Ida cyangwa Yusuf cyangwa se Kanamugire ni abanyarwanda bombi. Mva nkunde bakakore Mediane, hanyuma mu gihe Mabura ataba hari ni abadefenseri babiri b'abanyamahanga cyane, mugomba guhita avamo agahita agenda. Bivuze ngo ubwo nyine atekereza kuri option y'umubare w'abanyamahanga. Gusa n'undi nanjye ikipe yafite yose mbona ko bose ni beza, afite abakinnyi kuri buri mwanya kandi ahantu honyine yagira absence sofa kugeza ubu ni kuri attack. Enoke Bizimana tumusuhuza. Enoke Bizimana avuga ati mechanized infantry division irimo gukina na CTC Gabiro i Nyamata, bagiye gukina nabo, barakina mu kanya, barakina ku kibuga cy'i Bugesera. Okay, nabo baraza gukinira i Bugesera. Ubwo rero Rayon Sport nkuko bihagaze undi n'abatwohereza ubutumwa tubwira ko mwagiye mugaruka no ku yandi makuru mato, ati nk'ubu ntimuzi ko ya kipe yikarifiye mu gikombe cy'isi ya handball nta prime bahawe. Really? Barimo prime barayiwe, akoze kuduha amakuru, barayimwe, barimo kurira mu myotsi. Ministeri rwose niyite ku masiporo yose nahesha agaciro. Igihugu. Buriya uzanye icya Afurika uburuta abandi batazanye icya Afurika. Sose abo bana ba handball bahesheje ishema igihugu, babona tike yo kuzajya mu gikombe cy'isi. Rwose kintu kizabera hehe simpibuka, mu kwa gatatu. Ariko agafaranga barakimba, nta gafaranga bahawe prime rwose muyibahe, n'amavubi atafite icyo akora gifatika murayiha, kanswe bano bataramu baduhesheje ishema nyine barabyumva muri za nshingano zabo bagomba gushyira mu bikorwa muri minisiteri ndetse na federasiyo zabo. Ubwo ni Ferwahandi ndetse na Ferwahandi ntabwo ifite ubushobozi bwo gutanga prime ku ikipe y'igihugu. Ubwo reka tubyite ko ari minisiteri ya siporo. Ku ikipe z'igihugu ubundi nibaha nibagenere prime babaye ubundi babagombye guha, ubundi ni barabahereza bose abantu muri ka kazi gakomeye minisitiri afite n'ibyo birimo kuba kunganyisha agaciro imikino yose, cyane cyane agendeye oya si no kuyinganisha, no kuvuga kugendera kuri equity, utanga umusaruro bakwitaho, yego udatanga umusaruro pembeni. Ikindi kintu umunyamakuru Jado Castari cyangwa se Bagirishya Jean Dodier ejo mu kiganiro itangazamakuru ryagenye n'umukuru w'igihugu uvuze ko hari ikibazo yabajije, ariko Castari kibajanyije ubwenge bwinshi ku buryo n'igisubizo cyacyo cyaje muri uwo mujyo bituma abantu benshi batacyumvise cyangwa se batagisobanukiwe.